Uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro ubutumwa bwa marayika batatu. Marayika wa mbere arangurura n'ijwi rirenga ati: nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Marayika wa kabiri nawe akurikiraho ati: iraguye iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. Marayika wa gatatu ati: umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza, uwo niwe uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana, yiteguye idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro w'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'Umwana w'Intama. Reka ngusuhuze nshuti mukundwa, nkurikiranye ku nyakiramajwi zawe cyangwa se kuri televiziyo cyangwa se ikindi wakoresha kugira ngo aya mashusho cyangwa amajwi bikugereho. Jyewe tuvugana nitwa Mutabaruka Samuel, ndi umuvugabutumwa ubwiriza ubutumwa, nkaba nifuje kugezaho icyigisho nateguye. Insanganyamatsiko yacyo iravuga ngo reka guseka intumbi kandi urya icyayishe. Ibi ahari yenda uri buze kubitekerezaho mu buryo bukomeye. Ni umugani abanyarwanda baca, kuko abanyarwanda bakunze guca imigani. Hari imigani myinshi muzi mu kinyarwanda. Iyo umuntu avuze ijambo risa n'irigenurano, aba afite ikindi kintu ashaka kuvuga. No muri iki cyigisho nshingiye ku cyo nashatse kwigisha, nashatse kugira ngo icyo ndi buvuge nshingiye kuri iki ngiye gusoma muri Mariko 5 kize kugufasha. Uranyemerera rero niba unkurikiranye, turafatanya mu isengesho rito maze ntangire icyo nigisha, noneho tuze no kumenya impamvu nyirizina, umugambi w'icyigisho, umugambi w'ikibwirizwa, umugambi w'amagambo y'Imana ni ukugira ngo agire aho avana umuntu, agire n'aho amugeza. Cyane ko nk'iyo turi abavugabutumwa tugerageza gukora impande zose kugira ngo umuntu wese adashingiye ku idini runaka asengeramo, ijambo ry'Imana nituryigisha yumve icyo twigishaga nyirizina, kugira ngo nawe bimugirire umumaro, bigire aho bimuvana naho bimugeza. Dore ko twitegura no gusanga Yesu ugiye kumanika intebe ku bicu mu gihe gito tutazi, ariko twebwe nk'abakristo twizera. Muranyemerera dusenge. Uhoraho Mana ishobora byose, ufite ububasha n'ubushobozi ku bugingo bw'abantu bose bari ku isi. Twe tuvuga nitwe tugushima, twe turiho nitwe tugushima. Bapfuye ntibakivuga, ntibagikora. Bibiliya iravuga ngo abazima bazi ko bazapfa, bapfuye bo ntacyo bakizi. Kuko twe turiho, reka tugushime uhimbazwe. Iri jambo tugiye kwigana mu minota runaka waduteganirije, reka ritugireho ububasha, kandi Umwuka Wera ahinduke umusobanuzi waryo. Urakoze cyane, tugushimiye uburyo dukunda, mu izina rya Yesu, amen. Turerekeza amaso yacu muri Mariko 5, ahanditse amagambo akomeye avuga ngo Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Iri somo ushobora kuzarisanga muri Matayo 8:28 kugeza 34, cyangwa ukarisanga muri Luka 8:26 kugeza 39. Bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagadareni. Yomotse uwo mwanya umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho yaba iminyururu, kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko, maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura, ntihagire umuntu ubasha kumuhosha. Iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga mu mva no ku musozi asakurizayo yikebesha amabuye,
abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira ataka ijwi rirenga ati, duhure Yesu umwana w'Imana isumba byose, nkurahije Imana ntunyice urupfu n'agashinyaguro. Kuko yaramubwiye ati, dayimoni we muvemo. Aramubaza ati, witwa nde? Undi ati, Ngabo niryo zina ryanjye kuko turi benshi. Aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha. Nuko baramwinginga bati, twohereze muri ziriya ngurube tuzinjiremo. Arabakundira, abadayimoni bamuvamo, binjira muri izo ngurube. Umugana w'ingurube wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja, zihotorwa n'amazi, zari nk'ibihumbi 2. Abungeri bazo barahunga babibwira abo mu mudugudu n'abo mu ngo, baza kureba uko bibaye. Bageze aho Yesu ari, basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi, baratinya. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza abandi, bahera ko baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Akikira mu bwato wa muntu wari utewe n'abadayimoni, aramwinginga ngo bajyane, ariko ntiyamukundira. Ahubwo aramubwira ati, witahire ujye mu banyu, ubabwire iby'Imana yagukoreye byose nuko ikubabariye. Aragenda atangira kwamamaza i Dekapoli ibyo Yesu yamukoreye byose. Abantu bose barumirwa. Nshuti mukundwa unkurikirana, iri somo niba warikurikiranye neza igihe narindi gusoma, Yesu yaramaze kwambuka inyanja y'Itiberiya cyangwa se y'i Galilaya, maze agiye kubona abona umuntu wari umusazi avuye mu mva, aramusanganira. Imyambaro y'abasazi mu buryo imisatsi yabo bimeze, uburyo baba bateye, uburyo baba bahagaze. Mu Rwanda rwacu ntabwo tukibita abasazi, ahubwo tuba abantu bose babana n'ubumuga runaka. Urugero nk'abarwayi bo mu mutwe tubita abantu babana n'ubumuga bwo mu mutwe. Igihe Nowa ngo yari ari kubwiriza ubutumwa, abantu bose bamunyuragaho, nta muntu n'umwe wamubwiraga ijambo na rimwe rivuye mu kanwa, ahubwo abenshi bafataga urutoki bakarutunga hano mu gahanga, barangiza bagakaraga nk'abakaragaburo, ngo ibi byarasobanuraga ngo uriya musaza yataye buro yo mu mutwe. Ntabwo mvuga uburwayi nk'ubwo babaraga kuri Nowa, ahubwo genda avuga uyu musazi wari urwaye uburwayi bweruye, kuko Nowa we nta bisazi yari afite. Yari imyumvire y'abantu bari bariho muri icyo gihe, bamuninura, basa n'abamunyega, basa n'abatishimiye ibyo yigisha. Ariko ngira ngo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, igihe cyaje kugera, maze amagambo yaturutse mu kanwa ka Nowa aburira abantu, igihe kiragera bigera ku iherezo. Isi yo mu gihe cya Nowa irimburwa n'umwuzure. Icyo nagira ngo nkubwire nshuti mukundwa, nuko ikintu cyose kigira iherezo ryacyo. Abahanuzi bose bahanura iherezo ryabo rizagera, n'ibyo bahanura iherezo ryabyo rizagera. Uretse ko nta muhanuzi uhanurira ubusa. Ibintu byose abantu bahanuye biba bifite umurongo. Nubwo utabyumva muri ako kanya uri kubihanurirwa, ushobora kubyumva ejo, ushobora kubyumva ejo bundi, ushobora kubyumva mu gihe cy'imyaka 10. Yewe ibintu abantu bavuze bitwa abakozi b'Imana, bitwa abagabura b'ijambo ry'Imana, bigera igihe bigasohora, dore ko ijambo ry'Imana ritabeshya. Ngarutse rero kuri iki narindi kukubwira, kugira ngo uze kumva impamvu z'uyu Yesu yakijije, uburyo nta muntu ushobora kugera aho Imana itageza ukuboko kwayo. Ari abanyabyaha babayeho ba mbere mu mateka y'isi, ari abantu bakoze ibyaha bakinigura, abo bose Yesu yafite uburyo yagiye abakiza. Ari abantu bageze ku rwego rwo kurengera mu gukora ibyaha, abo bose Yesu yarabakijije. N'uyu nawe yaramukijije, kandi yari umusazi wikebesha amabuye, asakuriza ku musozi, agataha mu mva. Ubuzima yari abayemo bwari ubwo ngubwo. Igihe kiragera, maze Yesu amaze kwambuka inyanja y'Itiberiya ari kumwe n'abigishwa be, apfubirana n'uyu musazi. Utekereza ko yari yambaye ate? Utekereza ko uyu musazi yari yambaye ate? Ndashaka kukwereka amakuru avugwa kuri uyu musazi. Hari yenda nawe uragerageza kumva, kuko iyo twigisha ijambo ry'Imana ugerageza kurihuza
n'amakuru ufite ku bantu runaka, cyane nk'iyo Yesu, cyane nk'iyo Bibiliya itunze urutoki ku kintu runaka. Hari amarenga ari muri Bibiliya udashobora kuzumva neza igihe utazasenga umwuka w'Imana ngo akumvishe icyashakaga kwigishwa. Kimwe cyo, urugero nk'iyo bavuze ihene, urugero nk'iyo bavuze intama, urugero nk'iyo bavuze umusazi, urugero nk'iyo bavuze mu yandi magambo. Muri Bibiliya hari ururimi rwakunzwe gukoreshwa bakoresheje ibintu runaka ariko bashaka kugenurira ku bantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Aha rero bashatse kutwereka uyu musazi, ntabwo kwari ukugira ngo batubwire amakuru y'umusazi gusa, ahubwo kwari no kugira ngo batwereke nyirizina icyo uyu musazi arenguriraho, n'abafite ibimenyetso byo gusara uburyo Yesu atabatererana ahubwo ashobora kubakiza. Bibiliya yavuze ngo bafata hakurya y'inyanja. Yomotse cyangwa se yambutse uwo mwanya, umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Ngo yabaga mu mva, nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho yaba iminyururu. Ngo hari igihe bajyaga bazana ingoyi z'amaguru n'iminyururu y'amaboko maze bakamudanangira, ibyo bintu byose akabicagagura, n'iminyururu akayivunagura. Yararwaye ibisazi bidahoshwa. Turiho mu minsi y'imperuka aho abantu barwaye ibisazi bidahoshwa, barwaye uburwayi bubi tasobanura umurongo wabwo. Hakwira imbaraga y'Imana iza ikarema ikiremwa gice ku ishusho y'Imana, abitwaga abasazi bagakira. Ubu ku isi hari abasazi, mu nsengero hari abasazi, mu madini hari abasazi, ahantu hose ugenda uhabona abasazi. Hari igihe umuntu asara ntamenye ko yasaze, hari n'igihe umuntu asara akaba azi ko yasaze. Reka nkomeze, uraza kumva icyo nashaka kuvuga gikomeye hano. Yomotse umwanya, umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Ariko hari yenda urankurikirana kandi nzi neza yuko iyo umuntu apfuye umenya hajya. Iyo bavuze imva uhita wumva icyo. Ubundi hari ikintu cya mbere, hari igihe umuntu avuga ikintu ugahita wumva icyo ashatse kuvuga, cyangwa se hari igihe avuga ikintu ugahita wumva icyo ashatse kuvuga. Kimwe cyo, uyu yabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye. Byari ibintu bitatu yakoraga. Kuba yarabaga mu mva bisobanura iki? Kuba yaravaga mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye bisobanura iki? Ibi bintu ubusobanuro bifite bwimbitse ni ubuhe? Tubusesengure. Imva bavuga hano ibamo abantu bapfuye. Iyo umuntu apfuye turagenda, hari imva iba yateguwe kumushyinguramo tukamushyingura. Uyu yabaga mu mva ariko akayivamo akajya ku musozi. Uyu rero we ni umuntu wapfuye ahagaze w'imberabyombi, ni intumbi ariko ni na muzima. Ubusuri buze kubyumva ute? Kereka nusenga umwuka akaza kukumvisha icyo nigisha. Baravuze ngo yabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye. Imva ntibamo abantu bazima, imva ibamo abantu bapfuye. Umuntu arapfa, yapfuye turamushyingura, yamara ukwezi, yamara abiri, yamara umwaka, agatangira kubora. Imyaka 3, 4, 5 icyitwaga imva kiba kirimo amagufwa. Uyu wavaga mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye ni muntu ki? Nasomye mu byasho bavuga ngo nzi yuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi. Kugira ngo byumve neza, uyu we ari deparasa, aragenda. Kugira ngo uze kumwumva neza, uyu aragenda kandi aba mu mva.
ava mu mva akajya ku musozi. Iyo bavuze umusozi baba bashaka kuvuga iki? Yesu yarabivuze muri Yohana igice cyaho cya 4 aganira n'umugore w'umusamariyakazi, aramubwira ati rega mugore nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi. Iyo bavuze umusozi ubundi burya ni urusengero cyangwa Yerusalemu. Iyo bavuze imisozi ni insengero. Iyo umuntu avuye mu mva akajya ku musozi bisobanura iki? Keretse hari yenda nituramuka twize amakuru avugwa mu gitabo cyitwa Kugana Yesu. Ni igitabo gito cy'itorero ry'Abadiventiste Ellen White yanditse, umuja w'Imana. Basobanura kuri paji ya 19 amagambo ahanditse. Haranditse ngo uko tutabasha kwihana tudafite Yesu, ni nako tutabasha kubabarirwa tudafite umwuka we ukangura umutima. Ngo gushishikarira ibyiza no kubarira no kwemezwa ibyaha byacu, nitubigira ni igihamya cyerekana ko umwuka wa Yesu yatangiye gukorera mu mitima yacu. Hepfo gato haranditse ngo Yesu yaravuze ati nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Ngo umunyabyaha wese akwiriye kumenya Yesu akamuhishurirwa. Iyo nyandiko iravuga ngo umunyabyaha wese akwiriye guhishurirwa Kristo, akamenya ko ari we mukiza wamanitswe ku musaraba w'i Karuvari azira ibyaha by'ab'isi. Iyo twitegereje umwana w'Imana ku musaraba w'i Karuvari, ngo ni nabwo duhishurirwa ibiyoberano by'agakiza, maze kujya neza kw'Imana kukadutera kwihana. Muri iki gitabo bigisha uburyo umunyabyaha ava mu mva akagera mu bugingo, ava mu rupfu akagera mu bugingo, ava mu mva akagera mu gakiza, ubutari buze gusubira mu mva. Kuko haranditse ngo yabaga mu mva akava mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye, babaga baramushyizeho iminyururu. Ntushobora kumva amakuru iyi minyururu babaga barayishyize ku musozi, ku maguru no ku maboko. Iyo byabaga bihagurutse nawe urabyumva, yahitaga twanyaguza ya minyururu yose agatorongera akirukanka akajya gusakuza, kuko yavaga mu mva iminyururu amaze kuyica. Ntiwabihuza n'imisengere yo muri iki gihe mu minsi y'imperuka, ubwo umuntu ubuzima abayemo, aho akorera, aho agenda, iwe mu rugo, niba ari umugore niba ari umugabo, kuba ari ugucagagurana no gutemagurana, akamara iminsi runaka yibereye mu rugo, yibereye mu mva, ngaho ibitutsi, ngaho amatiku, ngaho amazimwe, ngaho indwano, ibiki n'ibiki byose, urutoto n'amahane, ngaho guteragurana hejuru, ngaho imanza, ngaho ibitamaye icumi n'agaciro, byose ari muri ubwo buzima. Maze byagera ku wa gatanu ku bayisilamu, byagera ku isabato ku badivantiste, byagera ku cyumweru ku madini ya giprotestanti n'abakatoliki, maze umuntu agategura wa mushanana yateguye kuzajyana gusenga. Se uyu mumwumva mute? Uyu ameze nk'umuntu w'umupfu, ya ntumbi nababwiye, avuye mu mva, ubuzima bwe aho yari asanzwe aba, ijwi ry'Imana ntiryavuganaga nawe, yari ari mu bitamaye icumi n'agaciro, aho ijambo ry'Imana ritabasha kuvugana n'umutima we ngo yumve. Ariko ntabura kuvaho ugahita umubona ku musozi. Ku musozi niho basakuriza kandi bakikebesha amaguru. Oya, yabaga mu mva akava mu mva akajya ku musozi. Reba, mara iminsi 3, 4, 5, 6, nurangiza witegure ujye gusenga ku munsi wateguyeho wo gusenga. Iyo ugeze ku rusengero burya aho ugeze ni ku musozi, kandi aho wabaga ni mu mva. Kubw'ubuzima nihagira ugusanga mu kazi, agusanga aho ukorera, serivisi yawe ayirebe. Uretse n'ibyo kugira ngo ubyumve neza, hari igitabo cyitwa igitabo cy'umugenzi, nizemo umuntu witwaga Magambo bamusobanuye neza. Makuru avuga kuri Magambo, Mukristo na Mwizerwa bari kuganira ibye.
yarababwiye ati mwa bagenzi mwe ko mugenda mwambabare mukandinda tukajyana. Baba we, abandi bati tubonye umugenzi utangaje. Ati ni umuntu mwiza. Maze Mukristo arya kara, mwizerwa turiya ntabwo muzi igihe nareranywe nawe aho yakuriye ndahazi. Yashuka batamuzi. Aramubwira ati iyo mwitegereza ari kure ubona ubwiza bwe burabagirana, ariko wamwegera gato bwa bwiza wabonaga ukabona bugenda bugashuka. Uko tumeze, uko duteye. Iyo umuntu atwitegereza turi ku rusengero twambaye neza, twakenyeye, abandi amakote twayagoroye, amakaruvati arimo neza atanyeganyega, abandi bambaye imishanana, twaherekeje abana bari imbere, abandi bari mu mamodoka, n'umuntu udaheruka gusenga ukabona uwo munsi yakeye. N'abadasenga iwabo mu ngo ugasanga ku minsi yateganijwe yo gusenga ukabona uwo munsi nibwo basenze, baba batorotse imva. Oya, uyu ndi kwigisha afitanye isano n'umuntu muzima ariko wapfuye, ufite izina ry'uko ariho nyamara akaba ari intumbi y'imberabyombi iba mu mva, ikava mu mva ikajya ku musozi igasakuza ikikebesha amabuye. Icyo bita urusaku rw'uyu musazi. Iyo ageze ku rusengero wamuramukije uti Yesu ashimwe, ahimbazwe, turashimira Imana, Yesu yaturamukije, ubu ndashimira Yesu. Wamushyize muri korali, uwo yambuye nta kimwibuka, uwo yahejeje nta kimwibuka. Wamuhaye gahunda kashobora no kuyirwanira, utayimuha mu gatongana. Kijyanye n'urusaku rw'uyu musazi ku musozi ni uko hari ibyo yakoraga bifitanye isano n'icyitwa gusakuza. Gusakuza ubundi burya mu gihe cy'Abisirayeli ngo bavuye mu Egiputa bambuka bajya i Kanani, niyo mpamvu burya ngo gusenga k'umunyabyaha ngo ntasenga ahubwo burya arataka. Abisirayeli ngo baratatse batakambira Imana bati dukize mwami, dukize Mana ihoraho, ubu batabura twishe. Ubundi umuntu w'umunyabyaha ikintu akwiriye, twebwe ikintu dukwiriye gutaka dutabaza Imana ikadukiza uburwayi bwo mu mutwe, ku buryo umuntu yitwa ko ari muzima akabura kontorore y'amagambo, ku buryo uyu muntu wiyita muzima abura kontorore mu bikorwa. Akaba bavuga irije ryose akavuga. Bavuga irije ni ka gafuniko ka fanta mujya mubona bupfundikiza. Uyu rero wabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi kandi agasakuza akanikebesha amabuye, bifitanye isano ya bugufi n'abantu baba mu nsengero. Iki cyigisho kugira ngo ucyumve udasenga, oya, iki cyigisho gikwiriye kumva abasenga n'abadasenga, ariko cyane abafite insengero. Cyo bakibandeho cyane abafite derese, kuko igitutsi cyitwa kaburidini abantu bose baragitsinze. Umuntu wese murahura tuvuye he? Mvuye muri Zayoni. Uvuye he? Mvuye muri Adventiste. Uvuye he? Muri Katolike. Uvuye he? Muri ADEPR. Ngayo ngo ubu niba hari ikintu abantu bamaze kumaramazaho cyangwa Imana, abantu basenga bagahinduka neza, abanzi insengero bakubona bakazikunda.
none ikibazo ubu dufite abasazi baba mu mva bakajya ku misozi bajyanywe no gusakuza kandi bikebesha amabuye. Ubundi iyo bavuze amabuye hano, amabuye mu mategeko, amabuye mu buhanuzi, ubundi burya amabuye avuga amategeko. Aya mategeko ni ugushakisha ibyo umuntu akora kugira ngo yihangire gukiranuka, kugira ngo arebe ko yatunganya amategeko y'Imana, ariko akabona ibyo agerageza gukora byose biri kumuzambana. Birya byitwa kwikebesha amabuye. Kugira ngo wumve kwikebesha amabuye, hari igihe tugira nko gutura amaturo, umuntu akakibaza ati ubu isahani pe yirinde kurembera incike ntatuye, ukabona akoze mu mufuka, ukabona azanye igiceri cy'icumi. Nta giceri cy'icumi kuri ubu kikibaho, ahubwo ni icy'ijana. Yaparitse benzi, afite randi kuruze hariya nzima shyashya, afite vewiti isa neza, kabona yikebesheje ibuye ngo babonye adatuye bamugaya. Ibyo byitwa kwikebesha amabuye, uri umusazi. Oya, uvuze ko nyiri urugo yapfuye ntabwo ari umwishe. Uze kunkurikirana gato kuko ndi gusobanura amakuru y'uyu musazi. Ubundi kugira ngo umuntu azakire agomba no kubanza kumenya uburwayi bwe, kuko uyu musazi baramubajije bati witwa nde, ahita yisobanura ati Ngabo niryo zina ryanjye kuko turi benshi. Nyereka ko umwuka w'Imana yaragendereye umutima we, maze abadayimoni nibo bavuze ngo Ingabo niryo zina ryacu kuko turi benshi. Ibi bifitanye isano n'iyo umunyabyaha Imana imusanze umwuka wera akamugenderera ngakambika isuku y'umucyo wa Kristo. Iyo birasiye mu mutima w'umunyabyaha bihishura akazinga kose n'icyaha cyo mu mutima. Ngiyo bigaragarijwe n'umwuka w'Imana, ngo umwuka w'Imana ubeshaho ibyaremwe byose, ngo ni nawe utota imitima y'abantu ukayitera kugira akahe ko kumva hari ibyo ikennye. Ngo ibyo muri iyi si bajyaga bakunda ntibibe bikibasha kunyura imitima yabo. Uyu musazi amaze kubona imbaraga, amaze kubona ubonerwamo agakiza ari we bita Kirisitu, aravuga ati Ngabo niryo zina ryacu kuko turi benshi. Abadayimoni nibo bavugiye muri we, baramwinginga bati wowe Karama we ufite ububasha, ntitubasha no guhagararana imbere yawe, twohereze muri ziriya ngurube. Abadayimoni bamuvamo binjira muri izo ngurube, umugana w'ingurube wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja ngo zihotorwa n'amazi, ngo zari nk'ibihumbi 2. Hakwiriye imbaraga muri wowe, hakwiriye imbaraga z'ubumana, hakwiriye imbaraga iguhishura uko uteye n'uko umeze, ukamenya ko ushobora kuba uriya musazi wabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye. Ahantu hose byari ibisare, yari afite ibikomere kubera amabuye. Abantu basenga dukunda kwikebesha amabuye, tugakora ibi cyane nk'icyitwa icya cumi n'amaturo. Abantu benshi ntabwo barasobanukirwa n'icyitwa icya cumi. Icya cumi, impamvu byitwa icya cumi, ni kimwe cy'icumi mu byo wungutse. Ninde abakorera miliyoni bagatanga ibihumbi 100 ni bake? Abakorera miliyoni 10 bagatanga miliyoni 1 ni bake. Ahubwo ahita avuga ati aya yose sinayatanga, afite agashomeri, ubushomeri, kazana ibihumbi 20-30. Nyamara Petero yabwiye Ananiya na Safira ati ariko mukibifite ntibyari ibyanyu. Erega amakuru y'uyu musazi yo aranagaragara mu buzima bwacu. Niyo mpamvu uramutse ugize ngo nashatse kwigisha iby'uyu musazi, nta wata intego y'icyo ndi kwigisha. Uyu yabaga mu mva, nuko agahita yibaza ati ubu ntanze 20 ntibabona ko natuye, kandi yungutse miliyoni 20, yungutse miliyoni 10, yungutse miliyoni 5. Ukabona azanye ibihumbi 10, ukabona azanye ibihumbi 100, ukabona azanye ibihumbi 50. Ibyo byitwa kwikebesha amabuye. Atanze ibituzuye yagombaga gutanga, kandi itegeko ry'Imana rimubwira ko agomba gutanga 1/10 mu byo yungutse, agasigarana 9.
ariko ibyo akoze byitwa kwikebesha amabuye. Ni ukujijisha abantu no kubayeyembya, ni ukubagaragariza yuko ari umuntu w'Imana, ni ukubereka yuko mu mubare w'abandi nawe yakoze, ariko icyo akoze cyitwa kwikebesha ibuye, ni ukwihangira gukiranuka. Kuko amabuye ni amategeko bavuze hano. Baravuze ngo yabaga mu mva akajya ku musozi agasakuza akikebesha amabuye. Uyu nguyu baze yiwe irindwi umubu, tenari yiwe irindwi umubu, supurano yiwe, Yesu ashimwe yiwe, ashobora kuba ari umugore akabana n'abantu mu gipangu cyahatuye, umuntu akirirwa akabwirirwa akaburara. Akabwirirwa akaburara, bwacya mu gitondo, mwaramutse, Yesu ashimwe, tugiye gusenga. Ibyo ni urusaku. Ariko Yesu yaramukijije. Icyo nagira ngo mvuge kugira ngo se nuwerekeza ku musozo wumva icyo nakwigishaga, kandi ndakwigisha nanjye niyigisha. Umurongo wa gatanu. Iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga mu mva no ku musozi asakurizayo yikebesha amabuye. Yikebesha amabuye. Hari icyitwa gusakuza no kwikebesha amabuye. Ni ukuvuga, ni ukwigisha, ni ukuririmba, ni ugusenga ukutuza uhamagara Imana. Ariko wagusanga mu kazi, wagusanga aho ukorera, wagusanga aho uba, wakumva amakuru akuvugwaho, wakumva ubwambuzi bwawe, wowe watiye amafaranga, dore ko musigaye mubyita gutira ngo ntiza amafaranga ntiwayamusubije. Nubwo buzima bakuziho, ariko mu rusengero ururimi ruragororoka. Ubwo nibwo buzima abantu babaye. Aba rero nibo basazi nyakuri Bibiliya yigisha, naho ba bandi bitwa ko basaze babana n'ubwo bwo mu mutwe, bo bazi kwivuza. Bo bazi kwivuza. Umuntu umwe yatubwiye uburyo ngo umusazi yahamagaye ku bitaro by'aho yari arwariye, ati bantu nimurebe mu cyumba cya 16 niba umuntu wari uharwariye agihari. Muganga ngo arirukanka ararebye amubuze, ati yewe ntawe uhari. Undi ati yewe. Ati ni jewe nagira ngo numve ko nakize nabacitse, ubu ndi Nyabugogo ndi gutaha iwacu. Niba abantu bitwa ko babana n'ubwo mu mutwe bazi kugenzura no kubaza amakuru kugira ngo bazamenye umurongo bagezeho bakira, kuki bitwa ko turi bazima tutajya kwivuza. Ndashimira uyu ngo yasanze Yesu ntacyo yiteganirije. Reba, umuntu ari gutelefona abana n'ubumuga bwo mu mutwe, ibintu udashobora kumva. Aratelefona ati yewe muganga, reba muri sare ya 16 urebe umurwayi wari uhari niba gihari. Muganga arirukanka ati yewe, ati ntawe uhari. Undi ati okay, nagira ngo numve ndumva byakunze nabacitse. Ya papa. Abitwa ko babana n'ubumuga bwo mu mutwe bazi kubaza amakuru. We yumvaga ari kurota, aravuga ati nkwiye kubaza, ntashobora kuba ndi kurota nkaba ariho nkiryamye. Arangije arabaza, kuki utabaza Yesu tumva mwami, ingabo niryo zina ryanjye kuko turi benshi, ndakwinginze ngo unkize ubu burwayi. Ndi umutekamutwe, ndi umuhehesi ruharwa, ndi umusambanyi, ndi indyarya. Kuki utamusanga? Oya, ntitukigisha ijambo ry'Imana ngo mutongane. Ibi biba byigishwa bifite umurongo. Kandi iyi Bibiliya twarayandikiwe ngo Imana yandikisha kugira ngo iyobore imibereho yacu, tugira aho tuba naho tugera. Uyu yarivuje arakira. Cyo nagira ngo nkubwire nshuti mukuru, ugeze he wivuza?
undi nawe ngo yigeze gusanga ni ibintu numvise, ntabwo ibyo byo nabihagazeho, ni amakuru nk'uko, ariko hari igihe wumva ikintu kikagufasha. Undi asanga abaririmbyi, arabwira ati ariko mwabaririmbyi mwe ko mwambaye imyenda mito, ari wowe ari nanjye, ari wowe ari nanjye, ari wowe ari nanjye, atoranyamo abantu nka 5 ko munyita umusazi ngo ufite uburwayi bwo mu mutwe, ubwo ari wowe ari nanjye umusazi ninde? Niba umuntu ubana n'ubumuga bwo mu mutwe tuzi nk'umusazi, azi gukontorora, akaba azi kumenya abantu bazima n'abatari bazima, kandi nawe nubwo abantu bamwita umusazi, akaba azi kugereranya uwasaze ahubwo nuko ateye. Ahubwo hari igihe umuntu arwara mu mutwe ntamenye ko arwaye mu mutwe. Burya abadayimoni bahagarariye imico ya gipagani, ziriya ngeso za kamere ziri mu hagati ya 5:22 muzayasoma ayo magambo. Haranditse ngo imirimo ya kamere iragaragara niyi: ni ugusambana, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga. Ibintu byose muzabyige. Haranditse ngo ndababwira hakiri kare kuko nababwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Tekereje iki? Uyu bari baramudanangiye, ndabaruye twigaga, bamubohesheje iminyururu, ariko hari igihe iminyururu yayicagaguraga n'ingo yakazivunagura. Icyitwa iminyururu, ubundi iminyururu ifitanye isano ya bugufi n'inshingano baduha mu nsengero. Ubundi iminyururu ni inshingano. Hari igihe bitegereza umusazi, njya ndeba aho dusengera n'ahandi nawe aho usengera, bakavuga bati ariko uyu muntu uko gahunda zo ku rusengero zamunaniye, akaba nanywa n'akayoga, tumugenze dute? Bati ahubwo nitumuvana mu rusengero tukamuca, ntituzongera kumubona, noneho turaba tumuhaye Satani, ahubwo reka tumuhe ubudiyakoni. Bagafata uwo mupfu bakamuhambiriza iminyururu, bakamuha ubudiyakoni kugira ngo barebe yuko yagarura agatima. Ubundi iminyururu bavuga hano ni inshingano, kandi iminyururu yari myiza, bayishyiraga ku musazi kugira ngo najya kwinyagambura yumva akomejwe, aziritse. Hari iminyururu yo kuririmba, hari iminyururu yo kuyobora, hari iminyururu yo kubwiriza. Nk'ubu mfite umunyururu wo kubwiriza. Mu bintu ntakora nubwo naba umupagani, sinshobora gufata icupa ry'inzoga ngo ndinywe mu kabari nubwo naba mfite iyo kamere yangoye, kuko ndi umubwiriza, sinshaka gusenya abantu. Ibyo byose byitwa iminyururu ihambiriye umusazi. Mu mutima yarasaze, afite ibyo yakora, ariko nibura abasazi b'iki gihe nta nubwo iminyururu ibakomeje. Umunyururu uze kumva neza, kuko iminyururu uraza kumva impamvu yayicagagura. Gucagagura iminyururu ni ukujya mu rusengero ijambo ry'Imana ukaryiga, bakigisha yuko gusambana ari bibi, warangiza ugasohoka ahubwo ukajya ngo nicyo bakwishaga yuko gusambana ari byiza. Ukajya kubona ukabona usubiye mu byo wabagamo. Ni ukuba ufite inshingano zera, ukaba uri umudiyakoni n'umudiyakonikazi, ukaba uri umuvugabutumwa, ukaba uri umuririmbyi, ukaba uri umuntu nubwo waba utanasenga, ukagira icyubahiro mu bantu. Hari ibintu utagomba gukora kubw'izina witirirwa, hari ibintu utagomba gukora kubw'icyo uri cyo, nubwo byaba bidatewe n'ubukirisitu, ariko ibiramamba. Nibura iminyururu rero icyitwa gucagagura iminyururu, ni igihe n'ijambo ry'Imana riba ritakigufiteho ububasha, ryakubuza ikintu ntukireke. Ibyo byitwa gucagagura iminyururu, kuko iminyururu ikuboshye ni ubuzima wari uhagazemo. Ubundi burya abakirisitu, Baramu yabwiye Baraki yabwiye Baramu, terega abo bantu ni ubwoko butuye ukwabwo, ntibavumika. Icyo nashaka kubwira gikomeye, icyitwa gucagagura iminyururu ni ugutatira izina witirirwa, ugakora ibihabanye n'ibyaryo. Nkunda Salomo cyane, yari umuhanga.
yaravuze ngo nujya mu nzu y'umunyabwenge uzifatira icyuma ku muhogo ntukanduzwe n'ibyo kurya bye. nako nujya mu nzu y'umutware ntabwo ari iyo nzu y'umunyabwenge. akoze kunkurikira, abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira aramusanganira. duhuriye kurikirana neza urebe niba utajya ugira ibisazi byo gucagagura iminyururu. niba usenga gumya usenge, niba uririmba ugumye uririmbe, niba ubana n'Imana ugumye ubane nayo, uzagera ku ntambwe nziza zo gutsinda. Imana iguhe umugisha. icyo nagira ngo mvuge soza, Yesu amaze gukiza uyu muntu, abadayimoni bamuvuyemo bahita bajya mu ngurube. iyi ngurube ngo zirirukanka zijya mu nyanja zihotorwa n'amazi. zarengaga 2,000. baragenekereje ngo zari nk'ibihumbi 2,000. zihotorwa n'amazi zirapfa. abungeri bazo baturaduhombeje tuviraha. uraduhombeje. abantu bababazwa n'ingurube zibacitse. njya ndeba iyo dukora ibiterane ku misozi, abantu benshi ntibajya baza mu materaniro aho twigisha, ahubwo abayobozi b'amadini barahaguruka bakajya kurwana, bati abantu bacu baraducitse. nimureke abantu bakurikire Yesu niwe bashaka. bati izi ngurube twazikuragaho ubworozi. igihugu cy'Abagaderena nicyo gihugu cyari kirimo ubworozi mu bihugu byose byo ku isi. bavuze amateka yacyo, bavuga yuko nta inka yabo yitwaga ingurube, barororaga. habaga indwara imbi, indwara yitwa igicuri ndetse n'indwara y'abadayimoni zabaga mu Bagaderena, zitura abantu hasi. icyo nagira nkubwire, kuko abashumba benshi bababajwe n'ingurube zibacika bakirukana Yesu. abadayimoni bamaze kuva mu muntu bagiye mu ngurube. se ubundi bavuze ingurube ni ubundi burya ingurube ni umunyabyaha. mu gifaransa ingurube bayita omnivore, ni indya byose. ikintu ahuye nacyo cyose aracakira, ntarobanura. muri Yesaya 66:17 haranditse ngo abantu biyeza bakitegura kujya mu masambu yabo batoye umurongo, bakarya inyama z'ingurube n'ikizira n'imbeba, kimwe cyitwa amapanya, ngo bazashirira icyarimwe ni Uwiteka Nyiringabo avuga. abandi ngo barazisengera zikaribwa. ntibishoboka, uzaperereze. ingurube mu gihe cy'Abisirayeli yagomba, icyo yari ishinzwe kwari ukuvana umwanda aho bitumye. nta soni kutarasengera ibikeri ngo ubirye. uzaperereze, ujye usoma Bibiliya neza uyumve. haranditse ngo abantu biyeza bakitegura kujya mu masambu yawe, Yesaya 3:6-17, batoye umurongo bakarya inyama z'ingurube n'ikizira n'imbeba, bazashirira icyarimwe ni Uwiteka Nyiringabo avuga. utekereza iki? gezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga, niko abantu bavuga. ibyo ni ukuri 100%. iyo Bibiliya ivuze ngo kuko iyo cyakira nishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga, ijambo ry'Imana dore ngiyi. kuki abantu badasengera ibikeri ngo babirye? ko badasengera inzoka ngo bazirye? ingurube ntabwo ari ibyo kurya by'abantu. Abayisilamu barayizira, Abadivantiste barayizira, andi madini ubanza bahoka mu kuyirya. nibayirye ariko ni ikizira. Abalewi 11:6 haranditse ngo n'urukwavu kuko rwuza rukaba rutatuye inzara, ni igihumanya kuri mwe ntimukarurye. oya rwose ntibyemewe. nta muntu ushaka kubangamira bivanye n'idini usengeramo n'aho usengera, ariko kuri kw'ijambo ry'Imana kugombe kuvugwe. murakoze. icyo nagira ngo nkubwire rero ngera ku musozo w'iki cyigisho, nuko Yesu yatanze umurongo agakiza abadayimoni. umuntu wari urwaye, agakiza uyu muntu wari urwaye abadayimoni bakamuvamo bakajya mu ngurube. burya muzarebe iyo umuntu yakiriye agakiza ari mu rugo rw'abanyabyaha, abo babana ari abanyantege nke, ari abanyabyaha, umugabo n'umugore ntibongera kumvikana. umugabo ahita avuga ati ndabihagaritse, ya materaniro yanyu ndayahagaritse. icyo Imana ivuga kirasohora, abadayimoni bava mu muntu.
ntibajya mu ngurube kuko mu Rwanda ingurube zabaye nkeya, ahubwo iyo abadayimoni bavuye mu muntu bahita bajya mu wundi. Aho dusoreje naha, Yesu yakije umuntu agira ubwenge buzima, nawe wagira ubwenge buzima. Cyo nagira ngo nkubwire ni iki ngiki. Twiga isomo rivuga ngo ureke guseka intumbi kandi urya icyayishe. Ntuseke uyu musazi mbabwiye, ahubwo tureba abafite uburwayi bwo mu mutwe butuma dukora n'ibintu ntidutekereze ibyo twakoze, ahubwo abitwa ko babana n'ubumuga bwo mu mutwe tukabona bameze nk'abaturusha ubwenge. Ukabona umuntu witwa ko ari umusazi ukabona azi kwambara, ariko ukaba utazi kwambara. Ukabona umuntu witwa ko ari umusazi ukabona ntajya apfa kuvuga ibintu abonye byose, ahubwo ukabona niwe bavugirije. Ngo mu yandi magambo, tureke guseka abasazi, ahubwo turebe ibimenyetso by'abasazi yuko twebwe bitatubaho. Uyu we yikebeshaga amabuye atorotse imva kandi agacagagura iminyururu. Iyo yavaga mu mva akajya ku musozi, yavaga ku musozi n'ubundi agataha mu mva. Ingendo z'abantu basenga uzazirebe, ni ukuva mu rugo ajya ku rusengero akava ku rusengero ajya mu rugo, kuva mu rugo ajya ku rusengero akava mu rusengero ajya mu rugo, kuva mu kazi ajya ku rusengero akava mu kazi asubira mu ngayo. Reba neza niba icyo nigishije kitakureba. Rero ngo usabe uhinduke. Kandi abashumba b'ingurube babazwa nuko ingurube zabo zibacitse, nibagabanya akarindi. Ubu turiho mu gihe cy'imperuka. Umuntu wese n'uyoboye abantu nabareke bagira umudendezo wo gukurikirana ukuri kw'ibyanditswe byera. Abantu be gufata abantu bugwate nkaho babisha ubwenge, babareke bakoresha umudendezo wabo, kuko Yesu azaba bazi ibyo bakora. Mbese uri umushumba? Niba uri umushumba unyumve, reka abantu bakurikirana umurongo wa Bibiliya, iki ijambo ry'Imana rivuga bacyumvire. Ureke Yesu akora imirimo yirukana abadayimoni mu bantu. Naho ibyo kubazwa ngo ingurube ziragucitse ntuzongera kubona amafaranga, ngo wajya kuzibyaza umusaruro, wajya kuzishora ukagira gute? Reka abantu bakurikirana ijambo ry'Imana, abantu nibakira abadayimoni bazakora byinshi. Cyo nagufasha kandi nanjye nifasha no guhinduka. Imana itworere kuko twononye. Umugambi w'iki cyigisho kwari kugira ngo gwereke yuko natwe dukeneye ubutabazi k'Uwiteka akadukiza uburwayi turwaye bwo gusara, tugagira ibintu dukora mu mwanya mwiza. Imana igumugisha ku izina rya Yesu. Dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamubona. Bavandimwe dufatanije kwitegura Yesu Kristo ugiye kugaruka, amahoro Yesu atanga agure muri mwe. Nyuma yo kubagezaho uruhererekane rw'ibyigisho byiswe igitero gikaze biboneka ku madividi, tunejejwe no kongera kubamurikira urundi ruhererekane rw'ibyigisho bivuga ku muburo wa nyuma ku matorero ya Giprotestanti. Muri uru ruhererekane rw'ibyigisho bigizwe n'amadividi 8, murabasha gutahura umugambi w'umwanzi ku matorero ya Giprotestanti, cyane cyane kuri gahunda yiswe yubile y'imyaka 500 Martin Luther yitandukanije. Niyo mpamvu kandi twabashyiriye ahagaragara igitabo gikubiyemo ukuri gukwiranye n'igihe tugezemo, twebwe abayeho mu gihe cya nyuma giheruka amateka y'isi. Icyo gitabo cyiswe ukuri kuvugwe, cyanditswe na Profesa Walter Veith, ahavuga ku kuri kubirimo kubera mu isi ndetse n'ubyihishe inyuma. Kandi abifuza igitabo cy'intambara ikomeye mu majwi nacyo cyabonetse, aho mushobora kucyumva mu buryo bw'amajwi, waba uri mu rugendo mu modoka yawe, muri smartphone cyangwa mu maradiyo yanyu, ndetse n'ubundi buryo bwabanogera. Guhera igihe intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru, umugambi wa Satani wari uwo gukuraho amategeko y'Imana. Ibyo byagombaga gusohora ari uko atangiye kugomera umuremyi we, kandi nubwo yaciwe mu ijuru ariko no mu isi yakomeje iyo ntambara. Ayobya abantu abatera kwica amategeko y'Imana, uwo kandi niwo mugambi we yari ashishikariye. Naho ibi bisohozwa rwose no kwica amategeko y'Imana yose cyangwa gukuraho kimwe gusa mu byategetswe, ingaruka zizahwana. Nawe niba wifuza gutera inkunga uyu murimo wo kwamamaza ubutumwa bw'abamarayika batatu, igihe ni iki? Ndetse nawe ukeneye kubona ibi byigisho ku madividi ndetse n'igitabo ukuri kuvugwe, mwaduhamagara kuri nimero za telefone zikurikira: 078 70 111 89. Bavandimwe, igihe cyo gutanga ubutumwa bw'abamarayika batatu ni iki? Kuko ejo bizaba bitagishoboka. Kandi ni ingenzi kumenya ukuri, kuko umwanzi arimo gukoresha ubuyobe bukomeye kugira ngo yigarurire imitima ya benshi. Imana iravuga iti: ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya. Hoseya 4:6.